Uruw'igitangaza ye, abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe ni ry'Umwana w'Intama. Kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora. Uruw'igitangaza ye, bihamya bati ikuzo n'ishimwe ni ry'Umwana w'Intama. Kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora. Marayika arabaza ati ninde wabumbura icyo gitabo? Yesu Umwana w'Intama aritanga arakibubura. Mw'ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange, baherako bafata inanga zabo bararirimba bati icyubahiro n'ubutware, imbaraga no guhimbazwa, bibi byicaye ku ntebe n'iby'Umwana w'Iteka. Bati icyubahiro n'ubutware, gukomera no guhimbazwa, bibi byicaye ku ntebe n'iby'Umwana w'Iteka. Uruw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe ni ry'Umwana w'Imana. Haleluya. Kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihora. Uruw'igitangaza Yesu, Uruw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe ni ry'Umwana w'Imana. Haleluya. Kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, Ubwoko bw'abami n'abatambyi b'Uhoraho. Yiremeye ubwoko ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi b'Uhoraho. Wasiwe ukiremwa wari mwiza, ariko dore ubu urahindagurika. Turangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana. Wasiwe ukiremwa wari mwiza, ariko dore ubu urahindagurika. Turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana. Turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana. Wasiwe ukiremwa wari mwiza, ariko dore ubu urahindagurika. Turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana. Turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana. Turahangayitse ntituzaho tuganisha ahazazawe na Imana.